ibyo kurya n'ibindi bintu bya buri munsi barimo baratangaza ko ubuzima buhenze cyane. Twari dufite amajwi y'abaturage bahariya muri Goma barimo batangaza uko ibijyanye n'imirire ndetse n'indi mibereho ku bijyanye n'ikiguzi cy'ubuzima byifashe. Turaza kubyumva mu kanya kugira ngo tumenye uko bihagaze kugera kuri ubu ngubu ikiguzi cy'ubuzima muri Goma ngo cyazamutse. Hanyuma ingabo za Sadake za Sedeke zo zikaba zirimo kwerekeza muri Bukavu mu rwego rwo guhunga Igoma kubera ko babona ko isumirijwe. Ngo Goma irasumirijwe, barabona irimo kwegerwa cyane. Ni muri urwo rwego rero barimo kuvuga bati reka tube twerekeje epfiriya muri Bukavu. Barimo baraca hariya muri Kivu bakoresheje amato bakerekeza muri Bukavu. Kwihangira imirimo, uburinganire, kurwanya genocide n'ingengabitekerezo yayo, kurwanya imirire mibi n'ihohoterwa. Yego, abo rero ni bamwe mu baturage batuye mu mujyi wa Goma, ariko nanone tugarutse ku cyo twari dukomojeho kijyanye n'impunzi z'abanyekongo bari mu Rwanda. Nibutse ko imibare ihari igaragazwa n'urwego rushinzwe impunzi mu Rwanda bavuga ko barenga 100,000, muri bo 15,000 ni abaje mu mezi atanu ashize muri iyi ntambara nshya yadutse. Ariko M23 yiganira yivuga ko ubuyobozi bwa Kinshasa nibutatega amatwi aya majwi y'abavuga, kubera ko M23 yo yivuga ivuga ko mu byirwanira ku isonga ngo igikuru mu byirwanira no gucyura abanyekongo bataye ibyabo. Bavuga ko Kinshasa nitabumva rongi bacyure binyuze mu biganiro n'ukwemera kw'imiryango mpuzamahanga, M23 izakora ibishoboka byose ikarwana ikabacyura. Noneho kandi nitumara kubacyura tuzanubaka n'igihugu kiryoshye kuruta icya Kinshasa. Les anciens accords, parce que dans ces accords, il y a tous les mécanismes pour faire la paix. Mais ils décident de faire la guerre. Alors nous, la logique que nous avons, comme je vous l'ai dit, c'est de continuer à dire ce qu'ils ne veulent pas entendre. Et ce qu'ils ne veulent pas entendre, c'est la résolution de nos problèmes ici à l'est du pays. Parce que nous pensons que c'est ce qui est juste à faire. Alors, s'il va continuer à nous opposer les armes,
nous allons faire échouer son option militaire. Par tous les moyens possibles, jusqu'à ce qu'ils comprennent qu'il n'y a que le dialogue qui peut résoudre le problème. Et si, par après, ils n'arrivent toujours pas à comprendre, je peux vous dire ici solennellement que nous avons les capacités qu'il faut pour résoudre par nos propres moyens nos problèmes dans l'est du pays. Alors, par rapport aux réfugiés, cette question fait partie des causes profondes des conflits. Et comme je vous l'ai dit, comme Tshisekedi s'oppose à la résolution des causes profondes des conflits, s'il continue à s'entêter, nous créerons des conditions favorables pour que tous les réfugiés, tous les compatriotes qui sont à l'extérieur du pays et qui y sont contraints à y vivre, pour qu'ils reviennent en paix dans leur pays, participer à l'œuvre de la réconciliation nationale, parce que c'est leur pays et c'est leur droit. Selon les conventions internationales, il est prohibé l'apatridie. Il est prohibé l'apatridie. Alors, nous allons mettre tout en marche. Si Tshisekedi s'entête, je peux vous dire que nous allons ramener nos compatriotes chez eux, dans leur village. Et quand ils viendront, vous verrez qu'à ce moment-là, ensemble, nous allons construire le pays. Et alors à ce moment-là, Tshisekedi et sa coalition vont se mordre les doigts. Parce que nous aurons résolu un problème qui persiste pendant des dizaines d'années. Que les Nations Unies présentes au Congo plus de 23 ans maintenant n'ont pas su résoudre. Merci. Et demander si nous avons... Numéro 9. Kurwanya genocide n'ingengabitekerezo yayo. Kurwanya imirire mibi n'ihohoterwa mu bana b'u Rwanda. Kwihugura mu bumenyi butandukanye. Byose mu muyoboro n'ibiganiro bya sporo. Yase Marisha. Karame. Ya papier jaune heruka warayirebye. Narirebye. Emwe yo muri Minafete. Seri ya papier jaune. Wabwira Sidique ngo ntabwo yarebye umupira wa Arsenal na Manchester. None se ko nabonye bakunda gukoresha abbreviation icyo bitaga EDRC iri ya colonie murayimenyereye. Eastern DRC. Ni bisanzwe ariko na ubivuga mu Kinyarwanda bo babishinye mu Cyongereza. None se iri ya colonie murayimenyereye muri acronyme dufite hano mu karere. Ni shashya, ni nzaduka. Yadutsitese. Kuri ya nyine muri Europe y'u Rwanda. Wagira ngo idarase n'igihugu kwacyo ariko na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nta communique yarangiza itavuzemo ibijyanye n'uburasirazuba bwayo igakoresha iriya abbreviation yose iriya ni cyongereza mu gifaransa wenda tuvuga RDC mu cyongereza tukavuga DRC si nubwo wenda nuko bicurama ariko wumva ko ntoza nimwe nta gihindutse eh repo barazavuga RDC mu cyongereza tuvuge DRC
mu Rwanda ko bakoresheje IDRC mu gifaransa muri Kongo bakoresha ngo iki bakoresha ngo cyahubwo none se ubwo ubundi wowe ufite iki kibazo gukoresha IDRC wese ufite iki gisubizo nuko nyina ro ku Rwanda nyina ari Eastern DRC ya acronym urayimenyereye ni impangano nyina ni impangano niyo bahanzwe nande niyo baranze kwandika ijambo yahanzwe nande mu burebure bwaryo bakarihina ibyo bitwaye yahanzwe n'abakoroni ndese so bashyizwe ni byahishuwe ni hishuki nibone cyangwa aho gore hari amakuru rifiteho ushaka kutubwira bimeze bite yonza kubanya afite sena ari kubandi kubazengereza gutya urasirazuba bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo nta munsi bwakwira butavuzwe gutyo buvuga IDRC rega nibyo mvuze mu Kinyarwanda oya Kinyarwanda su kijyanye he ndi kwibariza iriya akronime IDRC ariko si wazanye ya DRC uramuse eh wazanye ya DRC ninde hatarajeho I wowe wamubona nubwo ntamuzi ariko wamubona mushatse wamubona yewe ari kumbwira singira se ngo ni wowe ari kumbwira nti twabone se DRC ntibyatangiye kubyitwa kubwa Laurent Désiré Kabila yego ntore se bwurumva kumushaka bya bikingoye mbere rero yari IZD yari IZD IZD no kuvuga Eastern Zaire hanyuma se IDRC zaya ijya yavaye ubunsi DRC yatangiye nyine kubwa Kabila se bumaze kubisobanura eh Yozina urasa naho rwose arifiteho bias arifiteho bias bias oya ndifiteho confusion ni bias se yiki hakye abanyarwanda kubera iki buryo uwo mushaka guhondagura yabaye bias yagize gute n'ese ngiye mu ngira bias hano turi kumwe na bias nzende kwasizina na bias nzizi ngo ndifiteho ngo bias ubwo murumva ari bwo buryo bwo kunsoza kugusoza gute none sibyo bya bias mubizanye gute turi kuganira Niko bigenda nyine rwarangi. IDRC ni Eastern DRC. Ya acronym urayimenyereye. Eastern Democratic Republic of Congo. Ari na EAR Eastern Rwanda. Hari ari urupapuro rurimo hano ubwo narindi kugerageza. Sigeda? Iki? Hari na Eastern Rwanda. Hari? Eastern Rwanda. Abbreviation yayo yitwa ngo iki? EAR. Eh? EAR. EARW. Kamara duhe kano kantu wajya kutunaniza gutubera iki de kano eh wajya kutunaniza kubera iki twigora kubyanya niki twa twigora dushaka iki buri gihe cyose gibara sirazu igihugu gidafite burasirazuba bwacyo giteraga tukihejuru tumenye ko cyane akose kuki uri kugira kuki twagiye kubona tukabona muri Sudani batangira kwigira gutya bigira gutya imyaka na ngoma mu 2011 je bakayisoza bavuga ko ibaye Ibaye South Sudan. Bivuze bishatse kuvuga iki? Babihuza ute nibyo twavugaga. Arashaka kuvuga ko kare kare kameze. Aya kirena bonya ko. Arabihuza ate nibyo twavugaga. Kuko yararimo yitsitsa kuri. None se bisimwa amaze kuvuga ngo iki? Bisimwa mu byo bisimwa avuze mukuye mwiki? Ariko wamagane hariya. Harimo bisimwa avuze ko leta nitumva bazacyura impunzi kandi bakubaka igihugu kiryoshye kurushana mbere. Igihugu yavugaga se ni IDRC cyangwa igihugu yavugaga ni Kongo kinshasha yose. Nkabaza muhamya ese kubera iki ari mwebwe mu Rwanda Uganda kicumbi kiyi 450 kuki mu Rwanda ari mwebwe murambi ubuhunzi ubu mu Rwanda koko abanyarwanda babaniye nabi impunzi kuburyo arizo zibangamiwe mu karere kugeza zitatse. Impamvu zatatse ejo bundi muvandimwe hoza bivugaho. Inde. Haraho impunzi ziba ntabwo yumva ntuza. Ntabwo yumva BNBFM yaruhutse. Ntabwo yumva BNB nicyo kibazo. Inde muvandimwe. Marichal. Yavugaga ngo iki? Nabivuge nabisubire. Uvuga ngo iki Marichal? Bisubiremo noneho turebe. Cyangwa mbimwibutse. Yarari mvuga. Mbimwibutse. Hari ibihugu. Hari ibihugu impunzi ibamo nk'impunzi nyine. Iba mu nkambi nta kindi. Hari ibihugu impunzi ijyayo ariko akaba yabona umurimo wo guhinga, akaba yabona akaza kanaka kagakora. Ikigeme babahaye imirima. Oya. Guki? Guki mani shobora byose. Ni mahama babahaye imirima. Ikigeme cyabona isoko ryarahiye. Ikigeme izabona isoko ry'ikigeme rishya. Leta yahise ibaha isoko. Igihembe barabimuye babajyana mahama. Yego nyine. Mahama urahazi. Aho bagiye kubona amasoko. Wari wajyayo n'imirima yo guhinga. Mahama wari wajyayo. Yende mahama uhinga.
wari wajya uraziko mu Rwanda bakoze ama projet bamaze kubona cyagihe bari gutaka ubaha 3000 uziko mu Rwanda nabwo yarangiye bagashaka utundi dufaranga babahuretse ko batajya babivuga ntabwo ari ntago ari ugushaka nabi utegetse cyangwa se ngo ubuyapani ntabwo tuvuga ko ntacyo babamariye ntabwo tuvuga ko ntacyo babamariye buri gihugu kigira dukina yacyo kuba barabahaye ubuhungiro byonyine ni ikintu gikomeye no kuba babarekura bakajya gukora bakabafasha n'ibyo bafasha byose ni byinshi ariko mu Rwanda babayeho nk'impunzi ahandi seho ntabwo Rwanda ntaga mfirono y'impunzi mu Rwanda ari kimwe na Uganda ari kimwe na Uganda ari kimwe na Tanzania ari kimwe na Hehe Uganda ifite ukuntu isi yose randabiza utazagira ngo ni nako ibyo turimo kuvuga aha ngaha suka mara abagabo bampuriyeho banzize nuko bimeze rero ikindi twavuze aho rero urye mumbagurukiye ikindi twavuze jo wo mwaganiriye yakwibwiriye ko mu simumi scotinga ko mu byo ibyo avuga anabicengezamo genocide yakoreye mu Rwanda urumva none se biriya bibugande wera tuvuge aho batuye nubwo kugaba hema benshi urumva hari nka genocide ya hema bakoreye mu Bugande urumva kandi abayikoze bagahungira muri Congo uwo mu Buganda yacengezamo urumva irabica ariko nagiye bakoreye genocide tujye dutandukanya ibintu ntabwo ugicanye ugose genocide none bari ababimuye wabo bari batuye muri Nord Kivu niho biganje no muri Sud Kivu hakabwe gukaburumvya ibyo gufatwa hafashwe nabo ba genocide bo mu Rwanda bavuye mu Rwanda none umuntu ari mu no kuvuga ngo byabaye nko kubisikana bari abaragiye abandi baraza bimura bari abandi baraza nanu baracyabirukana hanyuma se uwo FDR yirukanye akajya Uganda nuwaje mu Rwanda ntago bameze kimwe ntago bameze koko bose sa ntibirukanwe kandi no bari bakanwe bose bari bakanwe ariko wakwirukanyura muri wabo eh wakwirukanyura boni wabo niho uba muri aho mahema yirirwa nawe yikara yirirwa yicanga iwanyu nawe mu mitungo yawe ako kantu uvuze ukatazamuri ntuze ikindi cyakabiri menye ko uko mu Bugande twavuze Uganda na Kenya wenda na Tanzania iyo uhahungiye uhasanga impunzi nyinshi z'amoko menshi prominence yawe y'ukuri impunzi ivuga ikinyarwanda ushobora gusanga iri hasi yiza abasomali wahasanze yiza abandi n'abasohoze Sudan wahasanze bigatumijwe ijyawe ritsikamirwa nubwo bwinshi bw'impunzi wahasanze n'indi mibabaro ihari iruta ni yawe wenda n'urugero cyangwa ariko nanone urebye ariko mu Rwanda ntabwo dufite impunzi nyinshi nk'izi mu bindi bihugu urebye Uganda irimo gutangaho urugero ukareba impunzi hafi ngirango isi buri gihugu gifite impunzi cyangwa se abantu bafite ibibazo bari muri kiriya gihugu kandi ugasanga bari muri society bakora iyo ugeze nk'ikamara ahantu bita mu Gisenyi niko Uganda ikoze ni agace k'abasomali gusa business ibiki byose ugasanga bakora business nka iyo uhageze uragira ngo uri muri Somalia oya no muri Kenya bafite nka mu bindi bice mu bindi bice y'abanyasomalia mu bindi bice mu bindi bice uzasanga ahandi hantu hagiye hari abasudani babadinka nabandi ibyo rero ni gace cyane wabibona mu bindi bihugu muri Tanzania impunzi irasohoka bati ntago byemewe ugomba kuguma mu nkambi wakwirukanyeza bakakwirukana mu yandi magambo mu Rwanda nizo zihari nyinshi mu Rwanda tuvuge gutyo nizo zihari nyinshi mu Rwanda barahari bemerewe gusohoka bakajya gukora ariko n'ubundi environment ni y'ubuhunzi cyane kurushwa nyine kuntu babayeho ni impunzi nyine akandi kantu wanakongeraho urumva rero ntabwo wavuga umuntu uri mu Rwanda ubayeho mu nkambi ngo wamubuza gushaka uburenganzira bwo gusubira iwabo abari mu bindi bihugu n'igihe babyubagirwa bakigumira ariko na Kongo ni mentioninga cyane mu mpamvu Tanzania yatanze ejo bundi irimo kwiruka ni wabaho baturutse mu mpamvu Tanzania abantu bagatoki cyane abari mu Rwanda mu mpamvu Tanzania yatanze ejo bundi irimo gushaka kwirukana impunzi mu byo yavuze ngo harabaje mu gihe mu 1972 kugeza ubu bari mu nzego nyinshi za leta bari mu ma business bagira bate nukuvuga ngo uyo irabona yuko bayibagiwe no kugira gute gutaha bati bifite muri gahunda ikavuga iti rero mutahe ariko ikintu gituma wibagirwa gutaha nuko aho wahungiye umeze neza wibagiwe n'ibibazo zona tamwunganiye ariko abangaba harababuje kwigaragambya ese bayiwe ko ari impunzi kuki batabikoze igituma buri wese abyuka yumva muri flex yo kujya kwigaragambya ni kimurimo nyine kandi afite n'uburenganzira bwo kubikora kugira ngo yerekane ubwo bushake bwo kumva ashaka kongera gusubira iwabo ariko ni kimbirane rya gusa nanone umuntu nago yashyikira nabyo bari profita no kuba kongo n'u Rwanda birimo biterana imijugujugu icyo gihe nabwo impunzi yayi profita hanyuma se bigahembura situation yari hari cyane rwose kuko urumva niba Kongo
isa nkaho je niko nyamibona ariko urambabarira igisa nkaho yebona yuvuga ikinyarwanda yambutse umupaka Kongo kwa Tshisekedi bakabihindura ivugo nkahasubiye wabo urumva nk'umunyarwanda ugiye iwabo yabiriya ni politike niko babivuga nyine muri Kongo niko babivuga ushaka kubigaragaza Kongo burana akavuga nkuru nziza ngo yigeze kubivuga none rero umuntu atakwibukije nkuru nziza ni Burundi nawe ngo yigeze kubivuga mu 2015 avuga ngo iki igiye bageragezaga gukora coup d'etat abantu bakanyaba bakabarundi bagahunga nyine baramubwiye bati ariko rero nyakubaha president uribuka nyuma nyine namaze gutorwa pambwa ati ariko nyakubaha president rero dukuye gushyiraho initiative yo gucyura abantu aravuga ati yego mugabo urabizi ko yanavugaga gake cyane yego havuze ati no kurondera ingene tubacyura atari ko mumenye neza abo mucyura kuko hari nabatashye ngaho tekereza harabasubiye wabo ubwo sizo kumenye neza abo mucyura hari nabatashye Jonathan tugarure hano kuri Uganda ari kuvuga gutyo eh kuri Uganda ari kuvuga ko harabatashye Uganda yo haza kuba wenda bageze mu kugabanya amatsinda y'ibihugu wahungiye Uganda cyangwa Kenya ibyo ayo magambo ari kuyavuga bayavugira ku Rwanda hafi ya bose niyo mpamvu uri mu Rwanda afite no kuzamurirwa atarigize gute yasangiye baramusibanganyije bavuga ati nta n'impunzi dufite kuko bamushyiraho ayo majwi uko ashobora kuba ari iwabo impunzi zo mu Rwanda urumva zifite ntoze Jonathan hari ikintu warimo kutubwira udadusobanuriye neza ariko reka tubihuze n'iyi cyase kamarade ko namuhaye tubihuze n'iyi kuko namuhaye urupapuro nasuninye hakarukuraho nturebe ibintu rero kuntu abanteje nturebe kuntu umungara ubu muramize neza mushyize mu katubihuze mwidebe murakundi ikintu waruzamutse nawe reka tubihuze na comment y'umuvandimwe witwa Mushimi Imana Helena Uruba Mushimi Imana kamara nuko ndakubonye urakoze Mushimi Imana Helena ati ubwo no busobanuro bw'izina ry'igihugu gishya bashaka gukata kuri yewe niboneye ngo bashiboneye akoronime shahamenyere akabasa kazavuka mu ntuze kandi muri yewe niboneye narababwiye umva kandi kare ariko rekansoza ikomite mwabaye muto ubone nde uyu ngo yitwa Mushimiye na Helena ese wari Helena aravuze ati ubwo no busobanuro bw'igihugu gishya bashaka gukata kuri Kongo kandi ibi bintu babiziranyeho na perezida wa Kongo na M23 n'u Rwanda kurimo kuruhina urukuraho ese ugira ngo Jonathan none Jonathan sikaza ruse komeza bavuga neza ibaruwa yawe ngiri ngaho tubwire iyi ni page ya gatatu ni ibaruwa yanditse iyi ni page ya gatatu zara mapaje ane nibura sobanura abantu bamenye uwa yandi buretse ntiruke kuri page ya mbere kamera ira page n'uyikuraho ndahita nsezera mu kiganiro kuraho no kagenda kamera iri ya page urayikuraho ndahita nsezera mu kiganiro kuraho no kagenda kitarabwo ikuye mu gika cya mbere sibyo mu gika cya mbere iri acronyme IDRC kandeba hiri icyo nzi nuko nta page nimwe yarangiye iri jambo IDRC batari mu gika cy'ambere kuri page ya mbere baravuga ngo the government of Rwanda has learned about the planned virtual meeting scheduled on 4th March 2024 of the Peace and Security Council PSC of the African Union to consider the situation in Eastern DRC entre parenthèses IDRC none subwo icyo wabayuretse nenda pore pore baba ahubwo wese soma wihuse nenda pore pore kaka murashaka kubeshya genda page ya kabiri mu gika cya kabiri the current crisis in the Eastern Democratic Republic of Congo IDRC can be traced back 30 years ago when in July 1994 the defeated Rwandan genocidal government and forces that included the notorious Interahamwe militia fled to the then Zaire. Umwuka wina ibibazo biri muri Congo bituruka mu myaka 30 ishize ubwo guverinoma y'abajenosideri n'ingabo bari kumwe na ruharwa umutwe witwa waruharwa w'Interahamwe bahungiraga IDRC page ya gatatu ari nayo case study ya confusion yanjye ariho uri I'm not informing I'm just sharing my concern kuri confusion your confusion by your concern
ni murebe inshuro noneho IDRC yajemo ese wajuze bibutse ko inshuro enye bari ku mapage yose kuma page mubare muzo bwa mbere nabasomeye kabiri ndabasomeye gatatu dore ngiziriya ubwo zimaze ku injure sheshatu page ya nyuma noneho page ya nyuma IDRC iza mu gika cya kabiri cya page ya nyuma aho bavuga ngo the government of Rwanda wishes to reiterate its readiness to play its role in supporting a peaceful resolution of the conflict in the IDRC. Bibutse ko muri document officiel acronyme zikoreshwa nizizwi. Izizwi nandi? Eh? Izizwi nandi? Okay, rwa Rwanda kurora mu kintu kimwe. Gufata page yindi y'umugereka annexe bagashyira insobanura mpina magambo. Kandi ba kuse barasobanura iki? Insobanura mpina magambo. None se ubundi kuki hariya basobanuye se PCS ingira no ya yeah. FNL FRN FRN ko bayisobanuye babanje kuyandika ko nta kibazo bibigizeho warangiza ikibazo ukakigira kuri Eastern DR Congo babyanditse bakanabishyira muri bracket mu buryo buhini ikibazo niki none se navuze ngo hano dufite Helena uyu ni Helena twicaranye oya Helena ruko aradukurikiye Imana imuha amahoro n'imigisha nibavuga neza Jonathan Mukanya maze kubumvisha Bertrand Bisimwa perezida wa M23 ibyo bintu giye babivugiye byarabana buretse koko ngo nakibazo bigize ibyo bintu giye babivugiye byarabana haraga screenshot ka Twitter ya kandi kindi tugende kubyo Bisimwa yavuze ntaga giye bafatiye ibice bigeze bavuga yuko bashaka gukuraho bagakora barikanizasyon indi yuzanye hano yowe urimo kwitekereza ni wowe urimo kwitekereza ukagumutujije ishano mubyemvu turivuga ibyo ndo mugiye IDRC barikanizasyon ubu se ko ari IDRC ari republic ari republic ni eh wera ari republic ibi ara niki republic democratic republic irimo yowe ese yabaza gushyira nka kadarapora ntago twari kugukira ariko se M23 mujye mureba uburyo babaho M23 uburyo babaho bubaka inzego kandi na Sudan yepfo bubaka inzego bagira itango bagatanga malanke ukumva ngo bashyizeho meya wabunagana ntago wabibonye yego ariko igihe haje ingabo za none bakavuga bati rero leta ya Kongo itari kumva nikomeza kuzana amatwi mari na Sudan yepfo byitwa S-Sudan ikiza gitiri none kucyungora hariya nta dash irimo kucyungora idash none South Sudan itwa ngo iki S-Sudan ushyiramaga akarongo gatambitse n'icyo niko yitwa nyine uvuze iki South Sudan none iyo dash ndi wo gushyira baca akarongo bo ntago IDRC nyine kucyo bihuje n'ibyo turimo kuvuga hano nuko niko yavutse yahoze ari Sudan yose ivuka batangira gushyira iyo S yindi Wari ku munsi vuka muri 2011 byaramenyekanishijwe ariko yarwanye imyaka 20 2011 yarimaze imyaka 20 rwana na John Garang abasebo bamaze imyaka ingahe hafi 30 abasebo bamaze imyaka ingahe turuka kuri RCD ugere ku kitwa bano bano bafite inyota yo kugira igihugu nabisi mwabivuze ngo kizaba kimeze neza kurusha Kinshasa niba Kinshasa niko maze kuzana amakuru bano batangiye kuzana impina magambo impina magambo se rabaro niwe bayanditse bande ahubwo barayikopera Buriya bari kopera ubutaba bavuga bati nyine ko Marishal ravuze ngo batangiye kuzana impina nyine habaho muhanzi iri habaro nibo bari igihangano no kukigana ariko idafite ifite copyright kamara none se ubundi shira iyo foto nkuhaye deri uragira irindi jambo uvuga utarasoma i post nayizan gusoma si ubuntu gusoma ugiye kudukangisha gusoma ndibira TV10 Rwanda ari iyo utarutse Deri navuze ko ari wowe usoma Marishal uyu munsi ntabwo turi bubane neza. Radio TV 10 ni Rwanda. Ngo nawe simbutse. Asimbutse bihese nawe. Ntacyo birabire kiti ukomeza hepfo kuri post. Ubwo ni post yabo bantu tuvuze nyine. Yee. M23 yongeye gukora cyangwa umuntu uciye muri iyo ntebe ntabwo asoma neza. Reka tugende buhoro. Eh, pole taratibu. M23. Eh. Yongiye gukora igishimangira ubushobozi bwayo nubwo uruhande bahanganye rwakajije imirwano M23 iravugwaho
gufata ibindi bice muri territoire ya Rucuru nyuma yuko FRDC yifatanyije n'ingabo zirimo izu Burundi n'izasanyije bakajije imirwano. Ikira kigando cya Bertrand Bisimwa nibutse ko iri yari press conference yateguriwe ubonagana mu mwaka washize mu kwa 12 harahagera imbere abanyamakuru baramubaza batari ko se kuvuga ko muzacyura abantu kandi hari muri mu ntambara tese ko muvuga ko ingabo za leta zijya ziva hirya na zawaza rendo bakaza kubatera aravuga ati niba ngombwa tuzanarinda imipaka yacu bazarinda imipaka yawo nibiba ngombwa none sadeke ngirimo gukura maka yo ya baramubajije batisaho aho mufite ubuharahagije kuburyo mwacyura impunzi aravuga ati tuzahongera. None se nimuhongera kandi muvuga ko wazarendo igiza kubatera. Ati nibiba ngombwa tuzacunga imipaka yaho dufite. Narengiye kuguha ikiganiro ariko narengiye kuguha indi extra ariko sanakugukira. Oya yimpe hano ndayimaze icyo nshaka kandi mu mahoro. Nakubangamiye. Yaho we ingoma yavuze ko hari ibihugu byinshi ku isi barusha ubunini. Barusha ubunini bose ni igihugu. Yohana ni igihugu. Yohana yagize gutya yigira ku kirwa cy'Patimosi ageze yarahishukirwa arandika kugeza n'uyu munsi. Aba bapastor ubona birwa bikaraga mu nsengero. Kiriya gitabo yo bakigezeho bariruka. Nta muntu ujye ugisoma. Wese kiriya yo papa wayisomye ni byahishuwe. Ngese nayisomye hese kugira ngo simbabwiye ko nabasharingaga ntuza yange. Bagiye ko naba ndo yasomye biri agasoma ngo yudari yahura. Nawe wasomye ijambo rimwe. Ngiki? Hari umuntu ngwasomye biri akuramo ijambo. Nuza we nuza Daniel we yaragiye ku mwami w'Ibabiloni. Agezeyo ngasanga abantu barimo barivugira ngo men tekeri niba ari what? Tekeri farisine. Aha. Men tekeri. Iyi ni men tekeri. Hata na mimi mwenyewe sijui inamaanisha nini. Iyi ni men tekeri. Men tekeri ni iki utazi byari byo kugira ngasobanure. Ngura pimwe asanga ntago huzuye. Mwenda kuwa hati sekezi unapungu sana nuse wapu ujihugu. Iye ni meni tekeri uziko iwa magamburi mokufuga ashwa kutezi mnyi gara gamje mwini pulika demokrasi yako mwini idarasi mwini idarasi ayo ndi kufuga jewe se mwretse gato tukwachire telefone nginge changa ibjiri mwini herenu alo maramote yes alo maramote yego maramote neza oji yego ukarame wadukirije Jonathan rwose ukamudukiza ukadutabara ko atumereye nawe Jonathan afite amahari igihazinduka afite amahana afite igitsura gikabije iyo yazindutse afite igitsura gikabije nange negera ku Rwanda hari igihe twifatira tukavuceceka twese okabyara we natwe ruko bimeze twayamanitse amaguru. Nuko rero si urwumwe nta kundi tujye twihangana Jonathan. Mujye mwihangana ejo buri ntabwo abonye Kenisa ari gusohora Angela umutabaruka. Eh, yagusohoye se. Atarafite ari gusohora Angela. Ugira ngo je sinima kuzinga imizigo. Hanyuma nshe kubaza. Eh. Manisha ubundi kubera iki u Rwanda aba impunzi z'abakongomani ziri mu Rwanda ziri zivuga yuko zirambiwe ubuhunzi zishaka gutaha hanyuma gatoya tugahita twumva no hakurya i Kongo bahise batangaza bavuga yuko nabo bibaye ngombwa bari buze gucyura impunzi ibyo bintu bihuriye ni munsi biza kukano mwite munsi biza n'iki kibazo ariko mandabaza gusa kugira ngo nsobanuke gira bwanga iminota irimo kwihuta ahubwo yego ikindi kibazo nabazaga ese mu bindi bihugu by'amahanga urwanda rugira impunzi so murakoze yari OG mu kisi urakoze cyane urwanda rurazifite ariko ntago bakitwa impunzi ko sitati y'ubuhunzi yavuyeho ubwo ngubwo nta abanyarwanda batuye iyo ngiyo niba bishaka bazataha. Roni yaricaye n'u Rwanda biricara n'ibihugu bifite ahari hari impunzi batanga igihe gihagije cyo guhitishamo abantu gutaha udatashye agasaba ibyangombwa byo kuhatura ariko ari umunyarwanda ibyo Rwanda rwarabikemuye rero abari hanze y'u Rwanda birashoboka ko hari n'abatatse ibyo byangombwa ntawahakana ko nta mpunzi nimwe iri hanze y'u Rwanda ariko ubundi icyo bita secession clause cyashyizweho umukono yuko ubuhunzi buciwe mu Rwanda ibyo nibyo twavuga hanyuma ikindi twavuga rero Republika ya Demokarasi ya Kongo hari igihe yicana
n'ibihugu bifite impunzi byo bita tripartite barutse kubikorera Geneve no muri Kenya Geneve ni mu Suisse ntabwo rero Republika ya Demokarasi ya Kongo nzi neza yuko yari yashyira kumugaragara ko yihakanyiza impunzi ziri mu Rwanda niyo mpamvu habaye inama zicara zigamije kuzicyura bari ziranabaruye iyo y'umwaka ushize Kongo irimo yari hari hari mu cyo gihe madame Kayisire Kayisire Solange uyu nguyu usigaye uri state minister muri Minaroke umva se umuvandimwe aratubwiye ngo buriya EDRC ahantu itandukaniye na Kongo ibi ni byacu gusa ariko nicyo gihugu kitatuye igihe amatora yabaga muri Kongo yageze ibyo bya amatora yarabarebaga EDRC my dear birani irani ni meni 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 me